nicyo gitangaje ubucuruzi umwana w'ibyo birumvikana biri kere ege Ukraine ntabwo Ukraine si igihugu ntabwo kibaho Ukraine ni Amerika Amerika yakunda mari gute Amerika ni Oxida donc nuko ko Ukraine siyo yari igikoresho cya Amerika numva irarwanya mari irwanya Burusiya kurwanya mari irarwanya guverinoma iri uyu munsi kuko niyo ifite ama relation mabi na Oxida ahubwo baratinze niba kupfa umubano ibyo ayo magambo yabo yose ntashaka ahagarari gusa ikishimije cyo muri Israel inkuru zishimije nuko mwagiye mu bindi nuko Faye perezida wa Senegal au moins yahindutse yari yaduteye ubwoba mu minsi ishize yagiye kuvugira CEDEAO makuru amutuma ajya gusura Ouattara avuga ko ari symbole de l'indépendance de démocratie yari yateye ubwoba hari hashize nk'ukwezi duhangayitse kuri perezida finalement qu'est-ce ibyo yemeye akiyamamaza yavuga ko azirukana abafaransa ntiyari akibivuga yari yarabiretse none rero ubungubu gusa uko muzi ntabwo afite personnalité forte kumuhindura biroroshye cyane buriya Macron yari yamuprofesse na Macky Sall baramuhindura byoroshye ariko Sonko nayo yakoze igikorwa cye yakoze akazi ke Faye yahindutse ubu yasezerera abafaransa hari ukuntu umuntu ageraho ukagira ngo nta bwenge agira iyo byageze muri ziriya kondisiyo z'intambara zo kuba dependa zo kumva ko ubayeho kubera kanaka ntabwo ugitekereza bari abantu ntabwo bagitekereza izo ntwaro zirarwanira ku butaka bwa Ukraine abantu bapfa na Ukraine ubutaka bupfa kuko ziriya ntwaro ntabwo zica abantu gusa zica n'ubutaka ubutaka bupfa n'ubwa Ukraine abantu bapfa n'aba Ukraine nta munyamerika uhagwa umuri si uhagwa ni ibisanzwe yaje ku rugamba arahagwa nawe ariko nawe ni umusirabe na mwene wanyu kuko no mu iriya ntambaro uzarebe baritondaga cyane kwica abantu gusenya ntabwo wagereranya nuko n'ibyo Israel ikora muri Gaza ntabwo wagereranya intambara ya Israel n'iya Palestine Palestine barica abayisraeli barica nta mpuhwe muri Ukraine siko byagenze uzarebe na hari n'inyubako bavuga ati ntimukoreho Kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura Ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabov France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabov France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabov France ton plus beau cadeau Deka nongere ngusuhuze kandi ngushimire udukurikiye waba uri mu Rwanda cyangwa mu mahanga uri umunyarwanda cyangwa umunyamahanga wumva ikinyarwanda uri hirya no hino ku isi turi kumwe na Dr. Rusabagirishya tugiye kuganira ku bintu n'ubundi bifitanye isano no kwishyira ukizana kwa Afurika n'ubusugire bw'umugabane wa Afurika mu gihugu cya Mali bafashe icyemezo cyo guca umubano n'igihugu cya Ukraine muti byaje gute rero mu minsi ishize ukuriye umuvugizi w'ubutasi bwa gisirikare muri Ukraine yabwiye ibitangazamakuru byo muri Ukraine ko ngo urwego rw'ubutasi rurimo kugira uruhare mu guhangana rushishikaye n'ibikorwa byo muri Afurika by'itsinda rya Wagner ry'abacanshuro ba Rusiya bavuga yuko hari abishwe bakicanwa n'abasirikare ba Mali ubwo Mali ibirabyumvise yumva ko bari kwigamba ko bari kuza kurwanya Wagner na Mali. Akenshi ubwo urumva nubwo ivuga ko ari Ukraine ubwo urumva ni bafitanya na Amerika. Bavuga yuko ako kanya baciye umubano na Ukraine ubwo nta bya ambasade nta by'umubano na mutoya Mali igifitanye na Ukraine. Hanyuma rero Ukraine nayo yasubije Mali. Mbere kwenda tugera ku byo gusubiza kwa Ukraine
mbere na mbere bafata gute icyemezo cya Mali cyo guhita bavuga yuko baciye umubano n'iki gihugu cya Ukraine ahubwo ikitangaje ni gute Mali yemereye Ukraine kuguma muri Mali nicyo gitangaje guci umubano byo birumvikana biri Ukraine erega Ukraine ntabwo Ukraine si igihugu ntabwo kibaho Ukraine ni Amerika Amerika yakunda Mali gute Amerika n'Occident donc nuko Ukraine siyo yari gikoresho cya Amerika numva irarwanya Mali irwanya Burusiya kurwanya Mali irarwanya guverinoma iri uyu munsi kuko niyo ifite ama relation mabi na Occident ahubwo baratinze habwo byumvikana ukuntu bari bakikorana n'abantu ngabo asanze bifite iki ngo hari igitero cyagabwe biciye muri wa mutaka wa mwuje uvuga yuko hari igitero cy'iterabwoba cy'umutwe w'iterabwoba ariko urumva ko Ukraine yivugiye ko abo nyine bari mu gitero cy'iterabwoba aribo babigizemo uruhare bakanishimira ko bishe abantu muri Wagner nubwo bari bafatanyije n'abaturu n'abasirikare ba Mali hanyuma rero umubano wamaze kuwuca Ukraine yatangaje yavuze ko ngo icyo cyemezo cyo guca umubano wa diplomasi nayo ngo gihutiyeho kandi kirimo kutareba kure gihutiyeho si umva bitaniye no kumva ko abo bantu bishwe nta kibavuze gihutiyeho kubera bishe abamariye bishe aba Wagner gihutiyeho hamereza amaraso ameze gutyo aho bitaniye na biriya bya Occident bitaniye na imperialisme ntibagende ahubwo icyo mvuga Mali kubera icyo yatinze gutyo ni kwa kundi abanyafurika bagira umuntu ubundi nicyo kintu cya mbere bari kwiruka ntibari kugira umwana na Ukraine agituyeti Ukraine y'uyu munsi kirikaba si Ukraine yo mu Burusiya Donbas ariko Ukraine agituyeti ntabwo ari igihugu wagombye kugira umwana n'uburayi buzareba bwanze kwijya muri Otani no muri New European ntizajya nkaso twebwe kuko bari bafite objectif yo gucaho ngo yasenye Uburusiya ariko bazi ko Ukraine n'Abasilave n'Abasilave ni nk'Abarusiya n'Abasilave ni nk'aho muri Birigari ni nk'Abaserbi na Vitani hanyuma hari muri iri tangazo harimo ukwivuguruza ukibaza ngo ukuri ni ukuhe mu itangazo rya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Ukraine rivuga ko leta ya Mali itakoze iperereza ndetse ko yananiwe kugaragaza ibimenyetso by'ibivugwa ko Ukraine yagize uruhare mu bitero ku basirikare ba Mali bari barimo kurwana bari kumwe na Wagner hanyuma ukibaza uti niyo mu cyumweru gishize umuvugizi w'ubutasi bwa gisirikare bwa Ukraine yarabwiye itangazamakuru ko ruriya rwego rwishe aba Wagner kandi Wagner bari bari kumwe n'aba Mali bangize bati nta bimenyetso nta n'iperereza bakoze kandi aribo babyigambye bani kwa kundi bari hantu badufata bo babazubabwira ko ari baza kumva ibimenyetso se barabihanye ibyo nta nubwo bikeneye utanga ibimenyetso bihanye urari igihugu cyawe ibyabaye mu gihugu cyawe niwe umenye kubigira kwa kuri nyine umva ko umuntu agomba kugira uwaha raporo donc aba umuntu ugomba kuba hejuru yanyu mwese ariko ibyo ngibyo ntazi kubita kibaho hanyuma rero ubuyobozi bwa Mali bwo bwavuze ko ayo magambo yavuzwe n'ushinzwe iperereza rya gisirikare ngo ari ukwemera kutaziguye kwa Ukraine ko yagize uruhare mu bitero ku basirikare ba Mali n'abarusiya bafatanya nabo mu bya gisirikare biciwemo bishwemo ababarirwa muri za mirongo hanyuma rero nyuma yaho nyine bamaze guca umubano bavuga yuko ngo ari ukuvogera igihugu cyabo ndetse no kwigamba ibikorwa by'ubugizi bwa nabi Ukraine yavuze ko ngo ifite uburenganzira bwo gufata ingamba za politiki na diplomasi mu gusubiza ibyo yise ibikorwa bitari ibya gicuti bya Mali none se wabigute wabicuti na niba kupfa umubano ibyo ayo magambo yabo yose ntashaka ahagarari gusa ikishimije cyo muri Sahel inkuru zishimije ni uko mwagiye mu bindi nuko Faye perezida wa Senegal omwe yahindutse yari yaduteye ubwoba mu minsi ishize yagiye kuvugira CEDEAO makuru amutuma
ajya gusura Ouattara avuga ko ari symbole de independence de démocratie yari yateye ubwoba hari hashize nk'ukwezi duhangeze uri mu prezida final makeswe ibyo yemeye akiyamamaza yavuga ko azirukana wa France ntiyari akibivuga yari yarabiretse none rero ngo okay ugusa uko muzi ntabwo afite personnalité forte kumuhindura biroroshye cyane uriya makuru ya profesa na Macky Sall baramuhindura byoroshye ariko Sonko nayo yakoze igikorwa cye yakoze akazi ke faye yahindutse ubu yasezerera Abafaransa ni ikintu cyo kwishimira rero umuntu yakishimira ko ari ibye cyangwa bishobora kuba byaturutse kuri pression kuko pression zikirimo n'abanyafurika benshi abaturage ubwabo basigaye bakira pression ku butegetsi no pression yarayifite kuva igihe yazaga muri Burkina Faso no muri Niger avuga ngo akubinginga ngo basubire muri CDAO yaratashye baramuhiwa iwabo abajya no mu muhanda bagiye mu muhanda bati ntirishaka base militaire française yarafite pression ari guko muzi abonye nagiye pression nta kibazakora muzumva ntibizagutangaza agiye no muri IS ntibizagutangaza ntabwo ari umuntu ufite personnalité forte yari unajyatumye amureka akaba perezida ariko Sonko nzi ko ashobora kumuyobora kandi Sonko ni umuntu muzima rero ni umunyafurika muzima ubu ngubu dufite ko yemeye kwirukana abafaransa ni c'est déjà un pas kandi ntabwo abahaye iminsi myinshi babirukanye tusubiye ariko nk'aha muri Mali birukanye abafaransa birukanye ingabo z'abafaransa ariko noneho haza umutwe ngo w'abatuareg ukina guhondwa ariko nyine bwo nubwo twabanga urumva n'abafaransa ndabizi ariko urumva niba Ukraine iri kwigamba yuko yaciyemo umutwe ikica abasirikare ba Mali ndetse n'abarusiya bari kumwe urumva ko n'ubundi nabanga baragenda bakagaruka mu bundi buryo oya bariya en fait hari ukuntu bariya ba muri Mali abo ba Ukraine ibyo bakoze ntabwo babyerekanye uko byari bimeze buriya en fait bariya nabo barakoreshwa hari ukuntu kuva kera Mali abafaransa bashaka kwicamo kabiri hariya za Kidali hari haruguru hose Gao bashaka igihugu kwacyo kwa kuni nyine bashaka ko ibihugu bitagira amateritwari matoya bayobora uko bashaka ariko deja iriya uko igihugu cyamaze kuba confederé Mali ntikiri considere nk'igihugu kimwe hariya ho ni victoire ntwirwo ujya kure Kidali bararekipeye ntabwo abatuarege ntibashobora gutsinda ibihugu bitatu bazatsindwa byo ubimenye ariko ubundi abatuarege bazi no kurwana cyane ngiye Ukraine navuga ngo nayo ntiyorohewe intambara bigaragara ko gutsindwa kweruye niko gusigaye yaratsinzwe byarangiye mu gihe kwigamba ibingibi kuko ntekereza ko guca umubano kwayo na Mali ibindi bihugu bimwe bihita birushaho kubona uburyo Ukraine ishobora kuba ari menace kuri Afurika Amerika ishobora kuyikoresha we ariko byaratangiye igihe yagendaga hose yunguruza amambasa nibyo ni kuvuga uzi ko ashatse kugenda ifungura amambasade bavuga ko Amerika aribwo buryo ishaka kugira ngo yigere muri Afurika ibi bahise bagaragaza by'icyo bashaka muri Afurika ntibishobora gutuma ibindi bihugu bya Afurika birushaho kuba amaso kuri Ukraine kuba amaso Ukraine siri hehe ariko mwebwe ntabwo muramenya strategie de guerre bariya abanyamerika babona ko Ukraine yatsinzwe barabizi ko batsinzwe babimenya mbere yanyu bo barabizi ariko bashaka kwereka Ukraine ko ikiriho ko ikiri igihugu ko bazayifasha n'ubu ngubu baravuga intwaro bazayiha n'amafaranga ariko icyantangaje ngo biriya bivuga ntibabibaha babivuga ku rurimi gusa kandi ziriya ntwaro babahaga zose ni amadeni byose n'ibintu bazishyura bakubwira ko byose n'ibintu bazishyura ubundi ni harimo akantu kaba gasekeje ngewe ntarasobanukirwa kavuga ngo turaguha intwaro ariko ahantu wemerewe kuzirashisha abarusiya ni ku butaka bwa Ukraine
niaramuka bagiye no muri bya bice byafashwe n'abarusiya ntahariya no burusiya nabwo ari hamaze kwitwa burusiya ntabwo emereye kurasaya ukibaza ngo izo ntwaro n'iziki kuko byanze bikunze iyo ntwaro niaramuka idafashe mu burusiya ngi mwice irasenya inzu iyo mu yo muri Ukraine kuko intambara ikubera muri Ukraine ni ntwaro wo urumunya Ukraine ariko emereye kuzirwanisha ku barusiya bari muri Ukraine n'abari mu bice byafashwe n'uburusiya ni hagwa hisasu urabuvogereye urusiya ubyitondere bakaba iyo condition buriya harukuntu umuntu agera aho kagira ngo ntabwenye agira iyo byageze muri zira condition z'intambara za zo kuba dependa zo kumva ko ubaye ukubera kanaka ntabwo ubugitekereza bari abantu ntabwo babagitekereza izo ntwaro zirarwanira ku butaka bwa Ukraine abantu bapfa na Ukraine ubutaka bupfa ngo zira ntwaro ntabwo zica abantu gusa zica n'ubutaka ubutaka bupfa n'ubwa Ukraine abantu bapfa n'aba Ukraine nta munyamerika uhagwa umurisi uhagwa ni bisanzwe yaje ku rugamba arahagwa nawe ariko nawe ni umusirabe na mwene wanyu kuko no mu iriya ntambaro zarebe baritondaga cyane kwica abantu gusenya ntabwo wayegeranya nuko n'Isiraeli ikora muri Gaza ntabwo wageranya intambara ya Isiraeli n'iya Palestine Palestine barica abayisiraeli barica nta mpuhwe muri Ukraine siko byagenze uzarebe na hari n'inyubako bavuga ati ntimukoreho nta igirize hari igirize nziza cyane y'abosodokisi muri Ukraine bavuga ati ntihazajye bayirasa ntibigeze bayirasa nuko ni kwa kundi dependance muri Ukraine ntuhitane natwe bo muri Afurika kumva ko hari umuntu uri ubwo ukuyobora ukubwira ibyo ukora ntabwo usubira gutekereza ariko ubundi ikire aba ikirini bagombye kureba bagombye iyi ntambara yagombye kuba isomo nk'ubu zira territoires za ikirini ziri muri Rusiya ntizizasubira muri Ukraine n'umunsi n'umwe ahubwo ikirini yose izahita iba Uburusiya nta kundi umuntu yavuga ko nk'ibi bintu byakozwe na Mali no kuvuga uti yari yaratinze guca umubano na Ukraine ariko turacyafite ibihugu byinshi muri Afurika mu by'ukuri tutazi tudasobanukiwe tutumva hatagaragara impamvu cyangwa se akamaro k'umubano dufitanye nabyo none saze ngo yaba kera Mali yari guca umubano na Ukraine kuriya byari guca muri Conseil de Securite bigaca muri New Africaine bakabunga niko byari kumera ariko uyu munsi Mali ni souverain ni igihugu kiri souverain kiradufata icyemezo kitabaje igihugu na kimwe deja nibyo twagombye kwishimira ko Ukraine se ishyiraho iterabwoba ngo turaje ngo dufate ibyemezo bya politike bizeye iki hariya ibyo byemezo Ukraine ifata ibyemezo bya politike Ukraine ifata ni ibihe ikintu Ukraine imariye Mali ni iki uretse ko Mali ntabwo ikeneye igihugu kigira akamaro iri ngo dufite uburenganzira bwo gufata ingamba za politiki na diplomasi mu gusubiza ibyo ngo ibikorwa bitari bya gicuti bya Mali ni ugusubiza nyine ni ya disikuru politiki ntibagende aho ntawahuriye na Ukraine uko yabaye iriko iri muri politiki ya Rusiya imeze nk'aho ari Rusiya ubundi geographiquement ni Uburayi ariko politike maniyazi iri muri ekazi ariko urumva none uko ubu iri proche iri yajya muri politike ya Ugusida irumva ko ari Ugusida irashaka kuba Ugusida meme politike ma urumva urangaje yayo ntumva ko ari cyo kimwe n'iy'abanyamerika se cyane n'iy'abanyaburayi nirangaje ni disikuru politike nta kiza gufata ni ibintu biza kurangirana nta nubwo biza gutinda nta nubwo ejo uzasubira kubyumva birashoboka ko mu myaka iri imbere ibice binini bya Ukraine kuko nabonye perezida Zelensky yatangiye kuvuga ko ashobora kuganira na Putin yuko yagumana ibice yafashe intambara ikarangira ese ubwabyo nk'uko Urusi ibona byaba bihagije bakumva batuje bakibona Ukraine iri kumwe na Amerika gutyo ubona icyo Uburusiya bwakemera ari iki intambara yarashize biriya ntabwo Uburusiya buza kubikunda icyo Uburusiya bukora ni uguhindura guverinoma ya Ukraine nta kindi ubwo byaba bitaniye he n'ibya Amerika kuko nabo haba hagiye umuyobozi navuga ngo uri mu nyungu z'Uburusiya
ntabwo ari mu nyungu z'Uburusiya ariko bukeneye sekirite yabwo ntabwo buriya buyobozi bakwiye ntabwo ari ubwa Ukraine buriya umuperezida yashyizweho na Oksida yashyizweho muri 2014 yashyizweho na Amerika gukukuru ntabwo ukwiye umuyobozi wa Ukraine abarusiya bakeneye umuyobozi wa Ukraine Ukraine abavandimwe babo donc barategekwa n'umunyamerika ushinzwe gahunda ye ari ugusenya Uburusiya biragoye ngo uryango ryamusinzire hari umuntu bashyize aho ngaho ni nk'uko Amerika buriya ibona Cuba nyakuri ibona Cuba nta muri gi ifite Cuba na Ukraine uko ubona abuze imbaraga zo kwisira ahazaza nk'umubano wa Ukraine na Amerika oya Amerika kuguta naka kanya n'ubu ngubu ntibikiriho ntabwo muri karandiriye ya Amerika ntabwo n'uburyo bari babitayeho ba Blinken bajyayo bigitangira ubu ngubona ubu Ukraine ntabwo ikiri kuri ordre du jour muri Amerika ntabwo ikiri kuri hagiye izindi sije ntabwo ikiri kuri ordre du jour kuki abatuye isi ibihugu byinshi bitabibona ngo bamenye ngo hakora ya sisiteme yo gukacanga shikarete wayimara mu buryo bw'agacira twabimenya gute se hari syndrome ya syndrome du sauveur blanc ntabwo iratuvamo ntabwo igenda ako kanya bigenda buke buke bigenda buke buke uriya uriya ugeze kuri ya batanu gutano uriya niwe wabaye ikiguriye niwe wagumutse n'uyu munsi biriya bihugu bitatu ntabwo tubyumva Burkina Faso Mali Niger twabyise ibihugu byahutse ko byavuye kuri Oksida byarahutse niko tubyita niko ni Afrika ni yabyise niko CD yawe yabyise ariko n'ubu Mali bavuze yuko yahubutse yahutiyeho yafashe icyemezo abo bavuga nabo nyine twebwe turishimye ko Senegal yemeye kwirukana abafaransa ubu harasanga ngo bavuga ngo Senegal igize nabi amarorasiyo n'ubufaransa gukura abone ko Senegal n'ubwa mbere afite igihe gutegekwa n'umusenegal n'ubwambe nibuke rero polisi darise ngo araza gutegeka France ubudage plutôt Senegal aje Dakar yari depute wa France ava muri parlement ya France aza kuba president wa Senegal n'uyu munsi avuye no kuba president agiye gukura muri Senegal plutôt muri France yasubiye ku kazi muri France na Oudou Diouf yagiye gukura muri France niwe arakura muri France na Wadou ari muri France uzi ko afite n'abagore ba Français umuntu rero akaba yavuga ngo ntiyakiri kare kuba twakemeza ko nk'abiriya bikorwa byakozwe na Mali twavuga ko Afurika hari aho igeze hahambaye kuko ni n'ibihugu bike cyapfa gufata icyemezo nk'ibyo yafashe we buri munsi niko abantu bavuga ngo aracyari kare ngo mwitege ibi n'ibi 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 ikintu cyo zigira intango ariko kwitega ibi n'ibi n'ibi ntabwo uyu mwanya ushize bavuga ngo ni kare iyo hari ikintu ogisishoboye bari abantu babakiriho Kadhafi yapfuye gushyiraho Lascom Kadhafi yapfuye gushyira Fonds Monetaire Africain Kadhafi cyari igihugu gikomeye mwese muzi ariko wabonye igihe byafashe kugira ngo bamwice ariko nawe urabona ko ibyo yubatse byose n'ubudahangarwa yahaye Libya ubu byabaye umuyonga nicyo abanyafurika batareba ariko gusa ntibizasubira biriya nta Libya kabizasubira ibyo byo mu bimenyi uyu munsi Mali ntabwo bikiriho ariko uretse ko n'ibibazo biri muri Mali byose byavuye muri Libya muri Saheli bariya batwarigi bose bari abantu barwanaga kwa Kadhafi so reka ubwo tureke nande baraza kuduha ibitekerezo baraza kuduha inyunganizi ndetse banagira ibyo babaza wenda twashingira mu biganiro byacu bitaha reka mbashimire mwese ku mwanya wanyu ku rekomantere mukomeza kuduha ku musanzu mugira kugira ngo turusheho kubaha ibiganiro birushaho kubungura ubumenyi reka rero tunashimire Dr. Rusabagirishya ku mwanya we ndetse n'uburyo akomeza kwitanga kugira ngo turusheho gusobanukirwa ndetse no kumenya byinshi abantu baba badasobanukiwe Dr. Wakoze merci à vous andukana na babandi babeshya ababona ishwa deal bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si bigusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe.